Hello, turabaramukije mwese, amahoro y'Imana agwire muri mwebwe. Iyi ni shene ya YouTube nshyashya, amazina yacu akaba ari Make Leg Mena, tukaba aribwo dutangiye, ariko mu magambo arambuye tukaba tuvuga ku buzima cyangwa se ubunararibonye. Tukaba dufite muri couple, akaba ari isomo ry'abantu bariho uyu munsi cyangwa se bazabaho ejo. Tukaba tubasaba yuko mwatubera abanyamuryango. Turabasaba kandi kujya mudukurikira, mugakurikira ibiganiro byacu, mukabikunda. Mu bihe biri imbere niho tuzagenda turushaho gusobanukirwa abo Make Leg Mena ari bo, intego zacu. Murakoze, mukore subscribe kugira ngo mubashe kudukurikirana neza. Mukore like kandi aho bishoboka mwaduha ibitekerezo. Murakoze, turacyari ku ntangiriro. Ni ukuvuga ngo igitekerezo cyawe rero cyarushaho kudufasha mu itangira ryacu. Murakoze, amahoro y'Imana. Murakarama.